Wareba abakinnyi bose ukunda mu ikinamico Urunana, Musekeweya cyangwa se n'Umurage, ubu buryo bwonyine nibwo bwonyine bwatuma ureba abakinnyi bose wifuza kandi ubishimiye. Akenshi na kenshi iyo dupostinze video kuri YouTube, ukandika uti abakinnyi b'ikinamico Urunana, akenshi na kenshi iyo tubyanditse gutya ntago umureba uko umwifuza cyangwa se ngo umurebe ushyire amatsiko. Hari igihe uvuga ati wenda runaka ntabwo wamunyeretse cyangwa se runaka ntabwo wamunyeretse, ariko uburyo bwonyine nibwo bwonyine bwatuma umureba neza kandi ukamureba uko ubishaka bitewe n'uwo ushaka kandi wifuza. Kurikira ino video rero nkwereke ukuntu wabireba kugira ngo ujye ubyirebera kandi ubirebe uko umushatse ndetse n'igihe ubishakiye. Urankurikira kugira ngo tugendane kugira ngo udacikwa na gatoya. Icya mbere, urabanza ujye kuri Chrome yawe. Ndabizi ko iyi application iyi ngiyi mwese murayifite, iyi ngiyi nta muntu n'umwe utayifitemo. Noneho tugendane ubundi mbereke ukuntu wajyamo. Numara kwinjiramo, ubwo urandika uti abakinnyi b'ikinamico Urunana, ukandeho. Numara gukanda, uri kubona ko haza ibintu bitandukanye. Icyo uzakora, uzakanda hano handitse ngo image, ahangaha gutya, ukandeho. Numara gukandaho, uzahita ubibona birambuye, ibintu byinshi bitandukanye. Uri kubona ko ahangaha gutya ku ifoto ya mbere, ahangaha uri kubona nyine urubuga rwabapostinze barwita yegob.com. Ubwo uzarukandaho gutya, uzakanda ahangaha nyine, uzakanda. Numara kuhakanda utegereze. Ubwo nyine iyo umaze kuhagera gutya, uzamuka gake gake ugenda ureba amafoto yabo uko yakabaye kandi ukareba bose ubirebeye, nta muntu ukubwiye ngo reba runaka. Urabona ko uyu nguyu ni Mariana. Uzamuka nyine gutya nk'uko mubizi, uyu ni Mariana nyine, uyu nguyu ni Nyiramariza musanzwe muzi nyine mu kinamico mu busanzwe. Uzamuka ukajya kuri uyu nguyu. Uyu nguyu akenshi na kenshi nyine kera yatiginaga yitwa Ngarambe. Abangaba nyine ni batatu, umwe yitwa Muganga Devota, undi yitwa Shyaka, undi yitwa Aline. Aba nyine batatu abangaba musanzwe n'ubundi mubazi, musanzwe mubazi mu busanzwe. Ubwo iyo ukomeje nyine ukazamuka, undi yitwa Ivona, uyu nguyu nawe musanzwe mumuzi mu busanzwe, mu kiganiro nyine musanzwe mumubona. Ubwo uko ugenda nyine uzamura, ugenda ubona benshi cyane nk'uko muri kubyibonera, nk'uko muri kugenda mubireba batandukanye cyane. Dore uyu nguyu nyine uri kumwe n'umukobwa bamwita William, undi yitwa Donata. Mugenda muzamuka nyine gake gake ugenda ureba abo ari bo kandi ukagenda ubirebera nta kibazo na gitoya kibayeho, kandi uko usacinze uwo ari we wese uramubona kandi neza cyane. Makurata, Nyiraneza, Kankwanzi, ahangaha ugenda bose ubabona. Nk'uyu nguyu ni Kerere, niko yagize. Uyu nguyu yitwa Patrick Mutesi. Nyine ubareba neza cyane kandi ukabareba witonze nta kibazo na gitoya. Karemera, dore ngaba Lopez na Barangwida, Nizeyimana, dore ngabo bose ugenda ubareba uko bakabaye. Nibwo buryo bwonyine bwagufasha kugira ngo ubarebe kandi urebe neza mu buryo bwiza kandi bunoze cyane. Dore ngabo bose, aba ngaba ni ba Tadeyo bose, aba ngaba Bushombe, Kankwanzi. Urubuga ni rwiza cyane ku buryo wasanga ibintu byose bitandukanye, ba Makurata, aba bose, Petero, Karemera, aho niho ugenda ubasanga. Iyo rero bidaguhagije, ubwo icyo ukora uhita ujya usubira inyuma gakeya gutya, ukandika umuntu ushaka, ukavuga wenda ndashaka kureba Lopez, wenda tuvuge ushaka kureba Benita wenda. Benita Muruna, ugasearchinga. Uri kubona ko nyine Benita nawe uramubonye, dore nguyu ari ahangaha, dore nawe uhita umwibonera kandi mu buryo bworoshye cyane. Wowe icyo uzaza ukora, uzaza nyine usearchinga, numara gusearchinga bakwereke nyine uwo ushaka kandi umurebe mu gihe cyiza cyane. Nk'uyu nguyu, uyu nguyu yitwa Mutesi, ukamureba nyine neza, ukandaho, ubundi nawe ukamureba kandi neza cyane ubyirebeye, kurusha uko umuntu yavuga ati gira gutya. Urabyisakira ubwaho bitewe n'uko umuntu umushaka. Reka tujye kuri uyu nguyu, nawe yitwa, dukande turebe uyu nguyu yitwa, reka turebe uyu nguyu yitwa nde? Uyu nawe akina mu ikinamico Urunana, reka dukande turebe ibye. Uyu nguyu batubwiye ko yitwa Agnes. Agnes nawe nyine akina mu ikinamico Urunana, dore nguyu nawe ibye ni ibi ngibi. Urasearchinga nyine ukagenda ureba umukinnyi uko umushaka kandi ukamureba neza cyane kandi mu buryo burambuye. Uwo ushaka wese uzaza umubona kuri uru rubuga kandi mu buryo utatekerezaga. Nizere ko rero wakanze subscribe wowe niba ukiri mushya kuri iyi channel, ugakanda na like kugira ngo ujye udukurikira umunsi ku munsi, kandi ibintu nk'ibi by'ubwenge ujye ubibonera ku gihe mu buryo bwiza cyane. Dore nuko rero ibintu bimeze, dore nguyu Agnes, n'uwo ushaka nawe wagenda ukandika uwo ushaka bitewe n'uko umushaka cyangwa se uko ushaka kumenya ukuntu abayeho n'imibereho yose ya buri munsi, dore ngibi ukamenya ibye byose mu buryo burambuye cyane. Nizere ko rero ari byo ngibyo wari ukeneye kumenya. Reka tuzongere tubone mu kindi kiganiro. Wowe icyo uzaza ukora, uzaza uza kuri Google Chrome, ubundi usearchinge nyine wandikemo abakinnyi b'Urunana, usearchinge. Numara gusearchinga nyine, ubundi ubona batandukanye, cyangwa se wandike izina ry'uwo ushaka mu by'ukuri uguteye amatsiko, ubundi umurebe uko ubishaka. Dore ngabo bose baba bariho, ubarebe kandi neza cyane. Nushaka kumenya amakuru ye, uvuga ati ndashaka kumenya amakuru y'Urunana, cyangwa se wandike ngo ubuzima bwa Petero, ubuzima bwa Petero wo mu Runana, ugasearchinga. Iyo usearchinze gutyo uhita ukanda handitse image cyangwa se ifoto, ubundi ukareba ubuzima abayemo. Urabona ko aha ngaha banditse ibijyanye na Petero wenyine wenyine, nta kindi bavanzemo. Dore nguyu, menya byinshi ku Uwizeyimana Olivier cyangwa se Petero, dore nguyu uhita ubona ubuzima bwe bwose yagiye abamo, bahita bakubwira amateka ye ndetse n'umuntu uwo ari we n'uwo ari we, bahita bamuguha ku gihe kandi ukamureba neza cyane. Nk'aha ngaha ari kumwe na Nizeyimana wa kera mu Runana, mwaramumenye cyane. Aha ngaha ugenda ubona byinshi byinshi byaranze uyu musore Petero, niko uzaza ugenda ubireba. Benita, Agnes n'abandi bose ushaka kumenya, nibwo buryo ugiye kuza ubikoramo kandi neza cyane. Reka ngushimire rero twabanye ikiganiro kigitangira kugeza kano kanya, nizere ko uzaza udukurikira umunsi ku munsi, kandi niba utarakanze subscribe ukandeho, ukande like kugira ngo ujye udukurikira gatanu ku kandi, ikiganiro dushyizeho cyose ujye ukibona ku gihe kandi mu buryo bwiza cyane. Turabakunda cyane.